wakoze ibyo tutashoboraga gacu gukora abana b'abantu wahinduye ibyaturangaga uduha indirimbo nshya ijuru rirugururwa identite y'abo twari bo ihindurwa nshya ku musaraba none ntituzarambirwa kukuramya kubw'ibyiza wakoze amanga menye kukomeye mu gitondo kuva izuba rirashe kugeza rirenga kuramya ni wo mugabane nimuze tunyeganye z'uyu mugi n'amashimwe kuko yagize neza nimuze twegere yahinduriye benshi gukiranuka kuramya kutavangiye indirimbo yo mu miraba none ntituzarambirwa kukuramya kubw'ibyiza wakoze amahanga amenye kukomeye mu gitondo kuva izuba rirashe kugeza rirenga kuramya ni wo mugabane nimuze tunyeganye z'uyu mugi n'amashimwe kuko yagize neza nimuze twegere intebe y'ubuntu tudatinya Imana yacu n'umubyeyi neza nimuze twegerine meyubuntu tudatinya mana yacu n'umubyeyi nimuze tunyeganye z'uyu mugi n'amashimwe kuko yagize neza nimuze twegerine meyubuntu tudatinya mana yacu n'umubyeyi